Okay, guys, twahaye ikaze kuri 5S TV cyangwa se 5 Star TV. Nkuko mubibona kuri televiziyo zanyu cyangwa se kuri kuri telefone yawe, muri kubona turi kumwe n'abatumirwa bakomeye cyane. Muri abanyamurenge basha? Umunyamurenge ni uwa kabiri twumve ni yego cyangwa ni wowe ni umunyamurenge aho uwo ngo wa gatatu uri umunyamurenge sawa reka no dutangire no batwibwira reka dutangire kuri uyu nguyu utangira hano witwa nde amazina yanjye nitwa Bukuru Mukiza Bukuru Mukiza amazina yanjye nitwa Espe Mukiza Irene Wera okay murakoze noneho Bukuru ni ugaragara ko ari umukuru sibyo Bukuru turi umunyamurenge se kandi umunyamurenge azamenya kwibwirana azamenya kwivuga siko ngaho noneho reka dutangire atwibwire twibwiye nyine nk'abanyamurenge nyine amazina yanjye ni kwa Bukuru Mukiza papa yitwa Mukiza nkaba umusita w'abafirira waba uretse gatoya uri umusita w'abafirira aho sokuru sokuru yitwa nde bongo bongo wande bongo agafirira agafirira wande akayaga kayaga wande amugunguza mugunguza wande umukomera amashi urasa kwanza gukoma amashi kwanza gukoma amashi mukomera amashi natubirebe ntabwo amushyigikiye okay sawa wa kabiri yatuye muri espe espe ngatwibwire nk'abanyamurenge nk'umwana w'umunyamurenge amazina yanjye nitwa Espe Mukiza papa wanjye yitwa Mukiza ndi umusita w'abafirira sokuru yitwa Bongo Bongo wa Akayaga Kayaga wa Mugunguza Mugunguza wande Nahunze yatubeshe buku yatubeshe sawa muri comment cyangwa bikunda hari abantu bari kubareba baraza kutubwira niba abana bibeshya niba batibeshya so wa gatatu yatubwiye ngo ni Irene tubwire twibwire turi umwana w'umunyamurenge abana bakuriye muri Kenya ni ikibazo kugira ngo bagaruke bumve bamenye ururimi rw'ikinyamurenge cyangwa se bakuriye muri sisiteme yo kuvuga ikinyamurenge irenga twibwire nawe gerageza ma ndi Irene Irene wa Diadoni Diadoni wande wa Mukiza Mukiza wande Bongo Bongo wande ga mukopeza buku uyu muntu ni kugiti kiwe aho uyu muntu no kwigwariza sawa turatangiye gusa umuntu uza kurusha abandi amanota turaza turamuha ka gift sibyo nawe ka gift turaza turakabereka kuri kamera turakabereka abakunzi banyu hanyuma Bukuru waje hano muri Kenya ryari waje muri Kenya avuye muri Kongo ryari ryari navuye muri Kongo 2021 2021 uracyari musha umaze imyaka itatu hano muri Kenya none unasove muri Kongo kubera iki waje muri Kenya no kubera iki no kubera muri Kongo hari intambara urabibona ko hari intambara
aho none uwo wahunze gute uwo tubwira nk'ukuntu wahunze se nyine twagiye duhunga umuryango nyine ugeze baraka ufata icyemezo cyo kuza ino nyine duhita tuza muhunze bahunze intambara niki mwabo ariko ntitwigeze ubona je nabonye bari kurasana ukabona ucyo umuntu mu maso kuyandi gucya hayarasa ni bandi baza barasana ba mayi mayi urabaza mayi mayi ni bandi abari abafurero n'ababembe n'abandi aho tumva ko kuri umunyamurenge uriya unajya tubwira ngo ni esipe esipe wowe wageze hano gute ya naje mpunga intambara wahunze intambara nawe yabandi aba mayi mayi Ama imana urabazi? Aho. Bameze gute? Ni gute wabonye bameze? Nge ntabwo ndabona ku maso. Nyine baba ngo warahunze aba bantu bazunga nyine bari bameze gute? Nzi ko ari abapfurero n'ababembe. Aho. Ire. Ariko Irene ni kawa yakuri Irene yakuriye muri Kenya wakuriye muri Kenya twaza mu Giswahili cyangwa mu Kinyamu oya n'ubundi kuturayango mumenye Kinyamurenge n'ubundi muragwa mugerageze siko ugerageze kuvuga mu Kinyamurenge aho ire nawe wageze muri Kenya gute ya sijui ntabwo uko hageze ninde avuye muri Congo muri mwebwe amasomo yaratangiye kwiga amasomo ni bukuru myaka je yarataratangira yari yatangiye nawe uku waje mu wa kangahe njye naje ndi muri kane wari muri kane wari umaze kumenya n'ubwenge none usigaye uje kuragira ese umwana azatangira kuragirira muri Kongo angana nka gute kuko si abangana ariko umwe gusa n'abandi azaragira aho uko uzi gukama uzi kwahira kwahira ni kinyamurenge cyane kinyarwanda ni kinyamurenge icyarire aho sasa ndikubona hari bamwe bakuriye hano muri Kenya cyane n'abandi batazi ibintu cyane ngiye kuja kubabaza ibibazo siko nimara munsubize nyakaje ngo yaje ari umwana aje n'umwana nyakaje uwari uzi ni nk'iki uzabikora ni iki wakazukunda gukora koza amasahani no gutoragura nizo gusa aho ire uzi gutoragura gutoragura ntitubizi ninde wamusobanurira gutoragura gutoragura ni ukugenda nyine ahantu mu gihuru ukajya gutema inkwi nyinshi ukazizana imuhira niko gutoragura tubumva wabitoreye ngasubiramo twumve siramo twumve gutora niba wayitoye gutoragura okay noneho ngiye kubabaza ikibazo utangiriye kuri Irene ere tubwire izina hari amazina y'inka urayazi oya ariko uzi inka uku wowe uzi inka twaragiye uzi n'amoko y'inka tuzi n'amazina kubera ko koroshe nyakaje yari umaze kumenya igihe cyo gukubura no kugira gute nyakaje tubwire ibara ry'inka imwe uzi umukara n'ikigondo komeza none gari wagerageje
nizo ere urabongera ha kandi ikirai eh ikirai abana bakuriye mu miji okay sawura koze cyangwa ufite kandi wongeraho geragaza kandi kamwe ubuko igeze na yaravuze niki ikirai ikirai rirahaba nawe ukuru ni umusaza bukuru aka tubaza nyakaje utuntu cyane tudasa n'udukomeye cyane nyakaje hari uruzi uzaba wibikorwa muri Congo kazi ingahe imwe uzayuka inzuzi zingahe zine imwe gusa kamwe cyangwa ni rumwe zibiri inzuzi zibiri okay ubu kuza wibuka inzuzi zingahe yeah zari nibuka zitatu uzayuka zitatu yeah. Okay noneho nyakaje twatangiye ubu turatanga sasa ibibazo ubukuru irene asa n'umuntu wakuriye ahantu mu mujyi cyane ko biramugora tuba tugenda tumubaza ku ruhande siko ubukuru yavuze ngo ngwazi inzuzi zitatu wowe uzi zibiri siko buku aho noneho bukuru nazitubwire nizikunanira nyakaje aragutsinze habari umwe bitaga gwingi n'urundi gabita ngo ni kambrishi n'akandi kuzi gato yabitanga ni mukuzi kihene aho ni he uzaho zari ziba nyakaje ibyo avuze nibyo cyangwa aratubeshe nibyo ubwo bukuru tumuhaye inota siko aho reka tubase noneho na Irene ire ni gute bazavuga inka mu Kinyamurenge inkawa ni gute bazavuga inka inka mu Kinyamurenge bazayivuga gute inka eh inka aho mu Kinyarwanda inka yariko sabuko sawa gore na afite inota siko aho nyakaje ni gute bazabita intama mu Kinyarwanda igipfura mu Kinyarwanda mu Kinyarwanda bayita intama ehe mu Kinyamurenge igipfura Aisha mu Kinyamurenge ni igipfura ehe mu Kinyarwanda intama intama yabikoze eh bukuru ngo ramukosora aho ngaho bukuru ramukosora mu Kinyarwanda ni inama ehe mu Kinyamurenge ni intama aho none bitandukane he inama ehe n'intama ntago bihuye donc mu Kinyamurenge ni intama eh mu Kinyarwanda inama okay aho ganyakaje yabikoze gusa nuko nye atazasohora ijwi tumuhaye note bwo namutaga kurangahe ufite rimwe nyakaje afite rimwe na Irene afite rimwe siko aho tugeza kurinda kuri Irene dusubire kuri Irene cyangwa ni bukuru ehe bukuru twagiye sasa ihene bahita gute mu Kinyamurenge ni ihene eh ihene aho naho mu Kinyarwanda naho ni ihene Aisha uyagazeho sawa harundi wamukosora yabikoze okay ubwo bukuru afite amanota abiri aho turagiye kuri
kuri Irene siko ere ere uzi mirara twagiye gavuga umurara imirara ibiri uzi y'abanyamurenge n'umusita umufirira umusinga ongeza undi umwe warangije tawo ntakandi gasigaye okay nyakaje harundi wageraho abasinzira okay reka none dutangire gucya iyo navuze imirara ibiri ubwo umuntu uvuga imirara myinshi aramutwara iryo nota ni ukuvuga ngo nyakaje aravuga imirara iri hejuru y'ibiri aho twagiye sasa abasinga abazigaba abadaugwa abagorora abanyabwinshi n'abasinga abasinga babavuze abo ni bangahe okay ngaha dutangire abasinga egereza mikorofone neza abasinga abazigaba abadaugwa abanyabyinshi n'abasinzira batanu harundi urenzaho n'abarundi n'abarundi batandatu buku harabanza urenza kuri batandatu nje ndabarenza urabarenza okay twagiye sasa nakaje yavuze itandatu ubwo nutavuga iri hejuru y'itandatu arabatwaye inota nuje ndamutangira abonzi bose nta kibazo hari abasita abasinzira abasinga abadinzi abanyabyinshi n'abarundi n'abaheto n'abahiga n'abega n'abasinzira kuri umunyamurenge ngaho mukomere amashyi hari undi yibagiwe esipe ibuka neza ubwo bukuru afite amanota angahe atatu afite angahe bukuru atatu afite atatu afite amanota atatu twagiye Irene yatubwiye ngo ni umusita urumwishwa wabake Irene urumwishwa wabake abasinga okay sawa warabikoze Irene inota ryiwe sibyo abaye amanota angahe abiri twagiye kuri esipe ingurube zita gute mu kinyamurenge bayita ingurube nyine ni ingurube ubwo yavuze iki cyane yabikoze urongeraho okay esipe nafite amanota abiri siko hano ikirere kiri kugenda gihinduka bugiye kwira tugiye kuri bukuru urukwavu wawe ugahita gutema ukinyamurenge buku sungura nyakaje yabikoze cyangwa uramukosora okay natubwire ko bagwita gute mu kinyamurenge no mu kinyarwanda mu kinyamurenge ni sungura mu kinyarwanda ni urukwavu muri komenti muza kutubwira nimba uno musore w'umunyamurenge ibyo yavuga nimba ari byo gusa bukuru yabikoze afite amanota atatu abaye atatu ane
envelope y'uyu munsi kuko bijya kuyitwara. Twagiye sasa tugeze kuri nde? Kuri Irene. Irene, imbwa bahita bute mu Kinyamurenge? Imbwa. Bahita gute? Imbwa. Aho. Hari undi muntu wamukosora cyangwa afite icyo yongeraho? Buku, washaka kukongeraho? Eh? Nukonguku SP, urongeraho? Ok, Irene afite amanota atatu. Aho. Tugeze kuri nde? Tugeze kuri? Kuri SP. Ifu y'ibigori bahita gute mu Kinyamurenge? Ifu y'ibigori? Kankoto. Ubihagazeho? Hariho kankoto na kawunga na gatimbo. Bukuru hari icyo wongeraho? Afite amanota angahe? Espo nawe afite amanota atatu. Tugeze kuri nde? Tugeze kuri Bukuru. Bukuru, imbabura bahita gute mu Kinyamurenge? Imbabura. Imbabura se ko nazari zaba muri Congo. Ni ok. Hari undi muntu nyakashaka kuntu acyo wakongeraho? Imbabura. Ok, buku nigute bahitaga iyo haba ngo tizahaga muri Congo, nigute bazitaga izari zihari? Nje nazimenye mu Rwanda. Muri Congo mwazitaga gute? Muri Congo? Ntago mbizi. Ntago wigeze ubona imbabura? Waziboneye mu Rwanda. Ok, amashiga bahita gute mu Kinyamurenge? Ni amashiga. Hari undi muntu ushongeraho? Tutarava aho ngaho kumbabura, Bukuru afite amota n'atanu. N'atanu kuko wabitoye imbabura, intambabura zabaga muri Congo. N'atandatu? Oya, n'atanu. N'atanu ko ndabyandika hano nari nibesheho. Aho, tugeze kuri nde? Kuri Irene. Irene, umufuko bawita gute? Umufuko. Mu Kinyamurenge. Umufuko. Tuvuge urugero ku mufuko w'ifu. Fata mikorofone neza, ntabwo turi kukumva. Niyo. Hari undi muntu wongeraho? Ok, Irene ugageza muri tangahe? Ane. Ok, ikibazo cya nyuma utangire kuri Bukuru. Nespe? Twage Espe, uri muri Kenya? Turi muri Kenya? Perezida wa Kenya yitwa nde? Ruto. Uzi izina rimwe gusa? Hari undi muntu wongeraho?
yabikoze okay nyakaje bwo afite umuntu tangahe ane twaje kuri bukuru bukuru afite aracyafite umuta atanu okay uko uratubwira imihana itatu uzi izi mu bibogobogo imihana itatu uzi bitewe n'aho wavuye inzu mu bibogobogo kukabara mu magaja nayirenza komeza nta kibazo kuri nyagisozi ku mugorore no muri kabemba wawo sawa hari undi wageraho okay afite amanota atandatu bukuru ni irene irene twagiye capital city ya kenya ni iyihe nairobi irene umunyamahanga nairobi yakoze amanota atanu hari undi wongeraho aho twagiye kuri nyakaje nuwe muhanzi w'umunyamurenge uherutse kugera hano muri kenya waje kuririmba mbonye okay nyakaje yabitoye agize atanu sasa hano igihembo na lift hano cyari higaniye abantu babiri ariko ndi kubona hano esipe na irene banganyije amanota sibyo ngiye kubaza gusa esipe na irene siko ubwo ni munganya ndatankuramo undi umwe ubu wa mbere sibyo turabanza kuri esipe ubwo murabona ukuntu bari kunyicira akarisho ngo nimbanze ariyo bose bafite ubwoba oke esipe ni uwuhe mugabo w'umunyamurenge oke reka ngisubiremo ni uwuhe mugabo w'umunyamurenge uzi utegura igitaramo cyitwa afurika haguruka gitwaza yabikoze esipe agize amanota atandatu ariko se ndabashika gutera irene twagiye ikibazo cya nyuma capital city y'u rwanda yitwa gute capital city ya rwanda kinshasa wa y'u rwanda turakubarira amasegonda atanu wani tu turi fo kigali fayive oke rene yabitoye sasa ndabigenza gute ikibazo cya nyuma oke ibyatsi by'akanyana bazita gute icyarire rene icyarire irene bamukopeje oke nawe nka wavutse umutavu irene umutavu oke kibukuru ari na esipe ari na irene so ubutaha tuzakomeza ikiganiro reka tubashimire nawe ukomeje kudukurikira komenti sasa ubutaha tuzabahuza nanone finale batubwire ko
turebe ko twahe igikombe ugikwiriye nubwo se aragikwiriye. Sawa, murakoze. Hakiri mwabwira abantu bakurikiye. Abantu batazi bagomba kumenya iwabo. Okay, urakoze SP. Subscribe kwa hii channel. Okay, urakoze. Like and comment. Okay, thank you. See you.